nashakaga hagarara. Nimuko hagarara. Nahagaza se wangira ute. How is she? Nakugonga. Wangonze se. Se wamenye ko wageze hanze cyangwa ubuze kuri uri muri akata muri saro y'iwanyu mu cyumba na hehose. Se urije kwambara. Oya. Nibyo byose kikureba ni iki? Ikindeba ni iki? Ikitandebe sababwo ni iki gihugu ari cyanze. Ni ngombwa se ngo tuzashyira habantu. Eh? Uri muri asagomba kubijishwa ya mugenzi we. So urije kwambara vafa cyane byanzure ibyo kubaho ngaho giye. Ibiki se bimba? Niba ubabayenzanira imyenda nambara. What? Cyangwa uwo mwenda waguze uzagukuriraho da. Cyakoze wenda ushaka kuzakora ko uguza ari mutoya wenda uzawukura. Shimye kubize ko nawe uguriye. None ikibazo ni iki ufite muri iki? Ikibazo mfite giye nago bagi kwambara gutyo. Ibyo niba batugomba kugendera ku muco byo kuvuga ngo warawigure, wigura se wigure iki? Kino igihugu cyawe. Kugenda uteza umutima mubi mu bantu cyangwa no kugenda uteza igihugu abantu ngo ibyo bintu ntagare byo mu Nyarwanda kazi wa mukobwa. Wambare neza durusa, sa neza uteye neza, wambare neza. Mfite n'umwana wanjye uri muri Australia nanamugushingira rwose. Nanamugushingira rwose. Sibyo? Ngese bakubwiye ko nambaye gutya kugira ngo mbone umugabo. Umwana wawe subundi bwawe niba umeze gutya wameze ate. Urumva nyine afite umuco nyine. Nawe ni nk'uko nyine kandi uzabona ko ari byiza. Uwambaye kwikwiza byagutwara iki? Hanyuma se umuco barawugenda. Aha, urakoze cyane. Ibiri mu mutima nibyo bigaragarira ko hanze. Ariko rero nanjye ibiri mu mutima wanjye ni ibingi. Nago ncyoguranya nawe wa mukobwa urasubira ibyo byihorera. Nenda subira iso. Aha, hagararaho noneho. Mbuze na gasheke ngo mbe nanikongore ntago wandengana ibyo byo kirazira ngiye se wangira aha wagenda bukakwirira ibyo binushobora kundengana hanga umuntu azagiye kugurira umwenda waramuhenza ashaka kwambara ngase neza nimurangiza muzane rwa serere ugaho ziba nabyo ambara wikwize muko urumva nasoya nambare hibyo ngibyo wambaye kugira ngo niko nikwije urabura mwaye he we na umva nakubwene ndakumva ndakwituniraho uranyituniraho urareba nk'imyenge ya supernet ura ninde waguhaye ubuyobozi bwo kuzutangira na muntu ugeze mu buyobozi ariko buri muntu wese agomba kuba umuyobozi agomba kubiba uwo wabona umuntu yangiza ikintu ugafa ngo rekane yigendere kandi gukora imanza uri murangiza umuco nange rero ntuncika uri wanyu dore ni hano hafi genda wambare hakuzi ko azajya babaha butamwa mukiyongereraho nangenda sawa reko utwo n'utuntu toto you think say they wise oh namba ino myenda bizo bintu nagiye mbwirwa kuntu bingana wimbwira hafa bizo bintu bagiye kuza na ntazi byari byo ngo nsubire mu rugo nje kwambara ariko se kutandengana mbibona kandi kuna wa nago wabirebaga nabwo ahubwo cyangwa urashaka ko nguma hano ugakomeza ukande ba nta mwanya mfite wo kuvugana na urangiye bizo bintu nagiye ndeba kuntu bingana ibyo rero nago binde eh sawa na kubwira nago ugende bamukobwa ari se kunyuza yagize ishari rero na marari yabishe umva nkubwire ibyo ngibyo uzajya ugende ubibwire mushiki wawe udafite icyo yambara ibyo nge ntukabimbwire ngo komeza ubimbwire yakubwira neza ko nge nacyaringira wanjye nacyaringira kubera ko jyewe icyari nago rya kuri mobile money nago rijya kuri banke na nubwo yewe rijya muri butike cyangwa muri alimenta zo ritange baguha ibintu ibyo byaho uribeshya rwose bizaberwe mwisa yo kare nugira ishyari wari we wese abimenya rwose nakugirira rwose kandi nuwongera kuzana ibintu bije ndakukubita inkoni ndaguhana nk'umwana wanjye ndagukora kuko uri nk'umwana wanjye unkurikira umva mbwire ahubwo reka ngende nanjye njye kuzana umusaza wanjye ndebe kuri ubu mubwire nk'ibyo uri kumva the way agarara yumko bibeshyure ngaho ngaho muzazambara kumbaraga no kumbaraga buri munagaciro bose bwo ngubwe ngo kuntu ubukuntu garagara no kuntu sa ubyi ukwambura ukikwiza byagutwara iki reba kuntu yari umubamba uko chaka sawa rero ko chaka so byambara uri wanyu mu gipango None se umuntu ntafite uburenganzira bwe hano mu gihugu? Oya, urabufite uburenganzira bwose bwo kugena ubwo kwambara, ugwambara ubusa noneho. Ubusa se niki? Ubusa kuri wowe niki? Ubusa nubwo wambaye. Yesu! Ubusa nubusa nta kintu nambaye ariko ndambaye.
yenda kubaza demuko urambira ngo urambaye ubahamagabano bambaye ngo baze kumurenge ubu wagenda twatonda hagenda nje wambaye ninjuzu ko nambaye ninjuzu ubwo ngomba kwambara bitugurire se ba bibagurire ibyo mwaguze ayo mwaguze myenda mingufi mu kutari muzimiremire mugabane mukiki none se ko arayacu kucyo tutayaguramo ibyo dushaka nago ibyo ushaka byose wabyikora kubera wowe se kuri kurira bivoka mu muhanda umuntu w'umugabo iyo ni mico bwo yihorere arutarya se ukufite uburenganzira bwo kurira mu mihanda ukushaka kandi mu rugo naho bahari yari bigomba kurira nange ngomba kwambara uko nshaka byihorere nabyiguriye none urenga yihorere tuhagana nanga icyo nzi ko murambara wese sinimbaraga gusa ariko nawe urebe itekereje neza ugatekereza nago ba wambaye rwose Bene basho yize bimumu. Mwese reba kuno. Hanyuma ukagenda wambaye ubusa ngo we. Ngwi. Ngaho ziba nabyumvira. Ngomba buri mu yo ni munchika ubwo bona uvuba naje. Naje. Reka ngere basara. Ave byihorere. Ave dore mu rugo ni hano na. Byihorere. Ndese ko nifite ibiribwa. Ibyo byo nacyo bimbwiye rwose. Igiye babahereye ngo mwambe. Ngako se vundi voka zirasindisha. Ndaza ndabiyambikira. Voka zirasindisha. Ndaso bonye ngo yari icupa namfite cyangwa tsanze mu kabari. Nimwe mugende muhereye igihugu cyo muri yako twabuze mvura. Bega! Yegereza. Ntabwo uri buvahangahereza wa mukobwa. Hago ibyo ni ibicyurimo. Kava gusa. Ibyo ndimo. Ibyo ndimo ndabizi. Ndahava. Tra umva kumbaraga. We. Ibicyurimo tankoresha ikosa none se ubundi ushinzwe iki utankoresha ikosa ushinzwe iki nyine nje nzuraza kuza kukimenya kimbwire tankoresha ikosa urabona ko utankoresha ikosa uri murampo nago wakwica umuco ngo wambaye imikandara ngo urajya kwambara n'ujya kwambara ntago njye ndigendera kandi ndakubwiye Yesu kandi ndakuno kobwa hagarara aho ngaho ngize ko mfite ibiribwa reka mbe nihekenye urajya kwambara n'ujyayo kuko kwara hafi ko nari ntashye ariko ubonye ko wambaye nabi nawe abona kutambaye ariko banza umbwire ngo nago nambaye koko reka nayo nje kwambara yango ndango dushusho bwenge kuko sindi buvahanga ubona ndabafite mwese abari umwanga kwambara Nkwe mu bagabo kwe. Ufite iki kibazo? Ako bro we nago abyumvishana nawe n'ikigo cy'iki gihungu. Kimwe kirashaka kunkubita. Kunkubita? Bro Rwanda se. Hi, kimwe kirashaka kunkubita. Ngo ngo nambaye na ubu ngo burabona nambaye nari. Naya mufitanye ikibazo rwose. Nta kibazo ariko mfitanye nawe. Mbwira neza mana umva nkubwire giye. Sinjye ashaka kwinjira mu bibazo by'abantu, sibyo? Mbwira ikibazo mufitanye nindangiza amenye uko nyikemura. Utajya kundoha mu bibazo. Njye simva njye nabafitanye iki kibazo kindi nako yambonye niyambariye yakanze yanjye akavuga ngo nambaye nabi. Wari wambaye gutyo? Hoya nambaye yakanze yanjye yindi ifite amaboko maremare. Ngo nambaye nabi ngo ibiki n'ibiki bigambo. Ni papa ariko. Ni papa none nyokoro. Ngiye tugende nawe ukirebe ugikubite. Tugende ukirebe. Nta kinaga gukora twa. Wacha na gusubgoba nifite sinari ngese muri ya pati. Nakubwiye ngo jyewe ndumva ndabihatamo mwese umuco tugomba kugarura tukawusigasira urumva bose bose mbubere ntabwo nzongera kwikwimana ntuzongera iki ntabwo nzijya kwambara ubusa bati urabyeme kwambaye ubusa yego ndabyeme ndabyibura wowe arabona rimuye nabo basubije ndabagate mujya kwambara vuba vuba bose ngiye ntabwo nzongera kwikwimana ntabwo ndi bwongere ntabwo uzongera kumbana rwose mbizi gute semze wambabere rwose ko mbitazongera mbabere rwose nago nzongera kwambara ati urabona ngiye ncane ufite imyaka 18 n'ukuri ndagusabye imbabazi kuva kare uranankubita wambabere ngiye nkikomereza none nabwire ndabandika ku mbaraga mwebwe ndabandika n'ese banaga kumubita ari mbaraga ni ibintu biba binagaragara n'ese ubundi urabona bari ubusa wagakora ngo yakazami Oya buretse se. Uze. Meze bit. Wena kubuge ubugugo akakanye ngo bugenge ngo hindura. Banzureke tureke gute. Umwana unamishije mu muhanda angana gutya murangana. Meze bit. Bani mwana aho ngaho twivugira. Banze tuvuge kuri uyu tubanze tureke abangana. Oya. Abandi bo Rwanda rwejo. Ugiye kukwigisha se bimeze bit.
warwaye mu mutwe reka mbigishe reka mbereze mbahereze uburere bwo bubuno cyangwa se mbahereze n'imano y'ubuntu umusaza rero nari namwubashye none reka muwa sibyo tambereke ngiye kumufatira ngiye kumufatira mu cyumba cyawo sibyo wa musore ni wowe ni wowe we oye sasa rani kubita gati kubita gati kubita gukareke mukareke kugenda mukareke byari binyishye aho ngomba guhindura ibirindiro ikindi ngomba guca abantu bambaye ubusa mu gihugu